arimo avuga kubwo amaranga mutima yange umutoza akazahamagara aha amaranga mutima ye amushyira kubwo amaranga mutima yange uko amakipe agomba guhura bikabishingiye ku maranga mutima uwo nshaka gukenura nka mukenura muri ubu buryo uwumva atishimye adashaka gukina nawe akaba byemere kudakina abikeneye nkabashyira hafi kugira ngo abari bo babasha guhura ufite akaba ari byo ngenderaho kugira ngo abantu baze guhura mu mikino kubwa amaranga mutima umufana akajya muri stade wajyana ya maranga mutima n'ubusanzwe n'urugamba rw'amaranga mutima ibintu do a a z kuva mu nzu aho afatirwa ibyemezo kumanuka kugera ya hose ugasanga ari ibintu bishingiye ku maranga mutima ariko ni sport ishingiye ku maranga mutima grand frère amaranga mutima sport ishingiye ho bundi arahagije ariko mu miyoborere mu marushanwa yego aho ntagomba kubamo she urumva grand frère ntaturira iyo equation nayiri nayimanuri ni 3 degree equation ya 3 degree ebana fatia ikaramu resoudre iyo equation ye kibazo ufite koko mu kumuntu wo muri Rwanda Premier League ambiye ko nta nama yabaye akusuka makuru amakuru agamfure bwashyize ku ruhande saka kanya tunanirwe no kubaha bakuru kusubu kandi yaba baramwumvishije uretse gatoya ni 38 sidik rutire ta parole na 38 ntagucikawe rutire ta parole kuko minota 2 udakuye utarutire iyo parole tubona makawa hanga niyo bafite gramfre aravuga nabo oya baramwumvishije baranyandika bandise aho muri bot aho muri bot ariko ni wabonye declaration ya Desire Desire nari muri bot Desire wabonye yaryari tangarije bagenzi bacu ku Nyarwanda nta kibazo oya barakumva ngo makuru yanjye ntago yabaye mazima nta kibazo reka mbyemere ariko nange makuru nene nabajije nuko ikibazo ufite ni kimwe Jado ariko ntago ari ariko ngirango yego Jado ikibazo ufite ni kimwe subiza Jado jewe simbona organisation d'abord itarimo amategeko murakoze icyambere nuko iyi Rwanda Premier League turi kuvuga iri gukora season ya kangahe? Nesukabiri 3e ya kabiri. Season ya kabiri. Ese ubundi yagombye kugera kuri season ya kabiri itagira n'ubuzima gatozi. Garabuze. Ngomira aho ngaho. Ubwayo atutangiye kugana. Nizi ngo ndi nawe kuko nikunda kugana n'abasaza. Ubwayo. Musa twaraganye. Ni urwego rutagira ubuzima gatozi. Amakuru. Nabajije. Bivuga ko ikora mu zari ibintu bibiri. Premier League ishobora gukora Rwanda Premier League ishobora gukora nka association urumva umuryango udaharanira inyungu mbese nka cooperative ikajya muri RGB bakahe ibyangombwa. De Rwanda Premier League ishobora gukora nka company y'ubucuruzi ikaba limited by shares. Aba bantu bateye intambwe bahitamo ubwo buryo bwa kabiri. Kiza kuba Rwanda Premier League limited by shares. Icyo ni cyambere. Ibyo byangombwa bamaze kugihitamo. Ubwo nahita baza abanyamigabane. Bajya kudefinisa shareholders, abanyamigabane bagomba kuzaba bayigize. Baza gusanga ari 16 bo muri Premier League kongeraho shareholder witwa Ferwafa. Therefore, izaba ifite ba shareholders 17. Inyandiko bagomba kujyana gusaba ibyangombwa. Abo bandi bari tayari kuyisinyira. Shareholder umwe witwa Ferwafa yarabuze ngasinye. Sure. Bakamukuramo. Shareholder umwe witwa Ferwafa. Ese kandi ari umwe mu bari main yarabuze ngasinye. Naho gushaka ibyangombwa byahagarariye. Nkomereza muze. Ntabwo wiye ntifite amakuru ya. None si bwo. Reka muze nkomereze. Aha yego nta kibazo. Nta byangombwa. Ubwirakora gute nyine? Urakoze. None ikibazo mfite. Nta byangombwa mufite. Ariko kuri gahunda yanyu mwe murafatira ibyemezo abandi. Ni kubwizo mpamvu ibyangombwa byose na ya myanzuro yose n'amatangazo yose tubona cyane cyane kubijyanye n'amarushanwa n'amategeko agenga amarushanwa iyo bamaze kubyemeranya basaba meeting cyangwa se babijyana kwa pare we wemeye n'amategeko yitwa Ferwafa nye kibazo ufite ni kimwe Jado muri 2024 nkaba ufite urwego rungana gutyo rwa bodi rufite ibyemezo biremereye ku mupira w'amaguru mudafite ibyangombwa mukumva mwebwe bibateye ishema icyo ni icyambere
kandi muri gufatira ibyemezo ku banyamuryango bandi basabwa ubuzima gatozi. Ese jado ni kubera iki ngiyewe nakwitwa association runaka uyoboye ngomba kuba mfite ubuzima gatozi wowe unyubuta bufite udafite ibyangombwa by'amategeko banza mfuka abasaza baganira neza amatwi kamfungura amazi fungura inyanya arimo amazi iminsi banganiriza nabi 24 bifite logique ibyo Desire nawe bongeremo arimo amazi iminsi banganiriza nabi ikindi kibazo yego muri board ya Premier League iraba Premier Division ariko muri board ya Premier League harimo abantu ba deuxième division bafite ikibanza ibyo muri reglement d'ordre intérieur kuba waza muri shareholder ahangaha igihe kikagera uwo muryango uko amategeko ya football akaba yakumanura barabiteganyije icyo si ikibazo hazagira nabandi binjiramo ariko uravamo urumva ariko yo ku ruhande rwawe wasimburwa bagira nibiki byari byo byose bigira uko bikora urumva iyo namategeko ku ruhande rwabo aho ngo barabitanaze ahubwo ikindi kinakomeye mu migirire ya minsi yose reglement d'ordre intérieur irahabwa gakiro gute nawo ubwa utagombye kuba mu mategeko aza sibyo ndimo nkubwira rika tuduhera aho ngaho mu mategeko rega didiye uhitahari kunyerekana ngo ngabo no hari mu mategeko ntabwo ari ikibazo none siyo reglement d'ordre intérieur aza kugira akahekama ne ordre intérieur she wowe ufite ikibazo kuri ikibazo cya kabi legitimité ya premier league ndi kuri cyakini umusaza yambaje ikibazo cya kabi turaje tuhagaranye na Sidiki twicaranye na Sidiki na Haji uyoboye Rwanda Premier League yego entre game Rwanda Premier League irumva idafite itegeko na rimwe yisunze turicaranye na Sidiki umuyobozi wayo aratubwiye ati mu kwezi kwa mbere 2023 right tuzaba dufite competition yacu mu biganza byacu nitwe tuzatubijira yego competition yacu tuzifite akurefera kuri ya interview twagiranye na interview se ni ayiduhaye ubu koko tubyishije kuri Rwanda Premier League ifite autonomy yayo tugiranije iri ku rugero rwa kangahe kwijana reka duhere kuri fix icyo giye yakoraga reference yari twari muri phase ya championship aho abantu bagaragaraga mu byo kuri complain aravuga ati kuva phase retour tuzaba dufite competition munota turimo turashaka nge namuze turagenda buhoro kuri niva yacu kuri ritime yacu turimo turagenda kugira ngo tugushe ahaza kuvukira ibibazo kuko ikibazo kizavuka abantu sanje imitwe yashyushye ariko nutamenya neza umuzi waho ikibazo kiri biraza guteza ikibazo fixtures muri nuzuza icyo ngicyo urimo uvuga waretse nkuzuza ikibazo cyanjye aho bagasubiza urambwira ko bafite autonomy Rwanda Premier League bafite autonomisi mikorere isa kwisi nubwigenge mu gufata ibyemezo urakoze ubwo bwigenge mu gufata ibyemezo eske barabufite mu gihe abanyamuryango ubwabo bayoboye bareklamati cyacumweru cy'amavubi kirengaho kidakurikije karandire ya FIFA ko kitujena kitubuza amahoro tugaruke kuri fix noneho barangiza bakavuga ati buri ubusabe bw'umutoza w'igihugu yavuze ubusabe bwa federation tugomba kugenana nabwo ariko ubusabe bw'abanyamuryango bitwa ko bayoboye kira cyumweru ntago bagikeneye bavuga ati no kuki mutareke ngo dukine reka nabonye umwe mu board member yarabigaruye batangaza koko bafite iki cyumweru hejuru nizo za Champions League muvuga ariko icyo cyumweru nacyo gitera ibyacyo now tugaruke kuri icyo cyumweru fixtures Rwanda Premier League yashyize ahagaragara urumva se dik ni fixtures yateguye n'abatekinisiye bayo ariko mbere yo kugira ngo mwe muzibone zemejwe zihabwa umugisha na Ferwafa ukira aho ngaho n'amabwiriza ya Rwanda Premier League amabwiriza ni Rwanda Premier League yayateguye ngenda bifite ariko yemezwa yahinduwe yemezwa yanahinduwe adahindurwa se yemezwa na federation koko ndayifite ariko ntibasabaga umunani president wa federation na secretary general siyo yamabwiriza arimo ubusabe bw'umunani ntibyarage babaye batandatu se n'ese Rwanda Premier League yaje kwivuguruza kara hagataho ngaho kwa mugani hagataho ngaho ubu koko Rwanda Premier League mu mategeko jado mu migirire iriho dusubira inyuma iriho ndetse muri federation urabyumva sidi iriho mu mategeko mu migirire mu mikorere ya buri munsi iriho wabanje ukabyumva CD muri federation bakanakubwira ngo fixtures twemeranyijeho na Rwanda Premier League turazizi
izo muza mutubwira ziri revised nazo twaganiriyeho kandi mu mikore n'imikoranire yacu kuri ibyo ngibyo tubyumvikanaho barabizi ibyo bakora naho babiri rudia kidogo tusikine eti nini rudia tusikine gota ngo fixtures mwabonye nka maclub programme y'imikino zateguwe Ventura Ventura zateguwe na Rwanda Premier League yego submitted urumva zohererezwa ishyira muri umupira w'amaguru mu Rwanda izi ho mugisha zigezwe ku bamambure ba Rwanda Premier League zimwe zambije okay eh okay igihe zasubiwe mu yandanga minsi nubundi muzabitegura ibyo mwasubiyemo mubingarurije ahangaha mbihabwa umugisha n'inzira imwe okay kubera iki cyakindi bagarutse ahangaha mwebwe nta autonomy de prise de décision mufite okay kibazo nibaza aho ngaho jado afisi ya proposition kibazo nibaza aho ngaho eh rimwe nibikanangwa nibyanzwe turaho kibazo nibaza aho ngaho wowe Rwanda Premier League nge niwe ndi kwibandaho cyane yego nibuze kwiyo process ya mbere yakozwe ugakora ibyo ukora proposal bikoherezwa bosi wawe yego uya ni boss bosi wawe yego antrigi ngabyemeze cyangwa byanjye nkuko bisanzwe akabyemeza bikagaruka ukabyashyira ngo abanye mu muryango ukaza kuri revising ibyo ngibi yego kuki ngo Rwanda Premier League utaciye muri uwo mujyo nyine waciye mu bwa mbere kuki utaciye aho ngaho nanone kandi ubizi neza ko nta kundi kugira ubufite na autonomy de prise de décision none se Rwanda Premier League ni ugiye kuri revising ibyo ndaciye muri uwo mujyo what do you expect ko utaza kubona Bradoferi kandi baba bafite n'ukuri ijambere ko waciye kumwutaciye nanone izindi zabe reversed Didier federation nyine ivuga ati zare ba reversed kuri ikintu noneho cyatangije na Rwanda ni ibintu byagombye kuba biri sensitive iyo bavuga ngo kigo cya leta uzumva batangira Rwanda kigo gikomeye Rwanda none byatangije n'izindi mu Rwanda igihugu icyo kintu koko kiri muri yo process imeze gutyo gikora muri ubwo buryo muri 2024 kubanya muryango bayo sindu sifujo sitangirira wowe urabizi neza ko karandiriye kugira ngo yemezwe arahana inyura iragarutse urayisohoye uraliva izinzi urayongera utabagiye wawe reka noneho hani wongera ugaruke reka noneho ubwo wowe urifuza reka tujye mu mambo samakuru uri mushaka usiye guteranya abanyamuryango bawe ikindi jana natunguwe sidik natunguwe no kumenya ko ngiye ngucima ijambo ko ngiye ni wamaze kuri revising icyo kintu ukawa wakimpaye ndi kiyovundire yo ndi mukura ndinde ubwo namaze kwemera ko cyawo umugisha n'abagose bawo urakoze cyane naguri bugaruke mu gitondo ngo bimpo ubintu ubihindure ariko kuko niwe wacyo federation aho nayo araho nshobora kuyireba nkayibaza izi mpinduka za fixtures zabaye turimo turanavuga zirimo ziratera nifunjo ntago zibaye bwa mbere muri season attention cd aha hari dogere abazihinduriwe aha hari dogere abahinduriwe bigeze ubiha umugisha aha hari dogere byo rugomba kwitonda kuki bi ngubu ushoga rugomba ati ntago nabibona wabaye kwitonda hari dogere byiri sibyo kuko sibwo bwa mbere bibaye turabyumvikana gupanga igihe birarane bikinirwa turumvikana uko ntago ari guhindura indangaminsi turabyumvikana yego uko so guhindura indangaminsi guhindura indangaminsi turabyumvikana nuko hari umunsi runaka ushobora kuba wawushyira undi munsi ko byo izo ni dogere ebyiri zitandukanye kuko kuri karandiriye ya mbere federasizi yes kuri 19 hari umukino wa 19 ni 18 ubu 18 yes hari umukino wa aperi na gasoki kuri 18 gushyira undi mukino tariki ya 19 urumva uza biba ngombwa kubangamira washyizwe ku itariki ya 18 icyo gihe rero that is revising no munsi wasimbuwe no ikindi gihe uzanye kirarane gisunika karandiriye nayo kikadakibukirarane ikirarane ntago cyashyizwe muri Geneve ahari bite cyashyizwe aho ngaho now ibi byose rero twashaka kugera ku kiki dukomeze rero nandi muhubwira nti natunguwe na abantu benshi ntago twabyumvaga uburyo ibyo byose biri muze kuba byabaye
uri umunyamuryango uri Apel Football Club wahawe tariki 9 urabyumva CD tariki 9 wahawe uko indi mikino yabo uzayikina biranze bigeze tariki ya gatatu kwezi kwa 10 hafu kwezi nyuma ni minsi 30 uranditse utariko mbona ako natunguwe no guhabwa amakuru akatari ke mfufu ndumva tari ke mfufu dore nibyo hakurya hari anabonye banizihiza ubwigenge hakurya gatuna ubwo ngo natari hivumbi yuko kuva ngo ubu butumwa bwabageraho muri APR mu kinyegero bagaragarije Rwanda Premier League ko batabyemera kuva mu kwa 9 munsi wa mbere bakibona tariki ya 9 iyo bandika se habaho ngo na séance nyinshi urumva ndetse ubanza baranabaye reluctant mu kwandika kubera ko nabuga babarizwa muri management ya board ya Rwanda Premier League chairman arimo therefore kuganira biza mbere kuko kiriya mu byukuri APR yakoze ire expose board nayo iyobora urabyumva nayirimo hafi ndetse now kugeraho mu biganiro ngo byangiye bijya mu nyandiko mu biganiro guhuza ngo byaranze biba ngombwa kujya mu nyandiko uzimavu naho twabibone uzimavu bitahuje ayo makuru muze warayumvise impamvu bitahuje nkunganire kuri ayo makuru gutyo buri ikintu cyose gisaba gukorera mu mucyo buri ijya kuri revising ikintu cyashyizweho yego eske Rwanda Premier League yaba yarakoranye inama nawo banyamuryango bose bahari nkuko yari yabigenje nkuko yari yabigenje bagakoranye inama bose bahari bakarivayiza ngikintu bakacyumvikana bo bahari baba barabikoze barabikoze nako byagera hanga amakuru nuko bitakozwe nako byagera nyina hanga sahaje yari kugendana yes yarabaye yo na kuvayizinga iyo tariki ngwize erega umuntu uri guteranya abantu ni Rwanda Premier League umuntu uri kuzana iyi polemike yose ni Rwanda Premier League imikorere yayo Rwanda Premier League niba koko muri uko kurivayizinga iyo programme jado itaricaye n'impanze n'impande zibireba erega umukino wa APR na Rayon ni umukino uri crucial ntaga ari umukino usanzwe muri Rwanda Premier League umukino wa Rwanda umukino wa APR na Rayon ntaga ari umukino usanzwe niba wowe Rwanda Premier League utekereza ko umukino wa APR na Rayon ari usanzwe uri muri beshi Premier League yobona kusanzwe gute kandi abayobore APR muri waba waricaye nizo mande zombi kugira ngo muri revising icyo kintu mugihurizeho then mugisukume muri Ferwafa ibihe umugisha bigaruka kuri babandi ati dore gahunda ngiyi byarakozwe amakuru mfite nuko bitakozwe ayo makuru nange niyo mfite bitarakozwe byagera hanga niba bitarakozwe ikintu rero murakora umurateranya abanyamuryango bitarakozwe rero ni iki ngiki kuko ngewe turimo tuvuga kuko jado umunyamuryango ngewe ufite uburenganzira bwo kwandika nkompreninga ariko nange umunyamuryango ufite uburenganzira bwo kwata ikintu waduhaye jomanfu waragikuye he waragikuye umukino ngomba kuwukina yego kuko warakimpaye yego abo bombi bafite ukuri warakimpaye abo bombi bafite ukuri sibyo urabyumva CD abo bombi bafite ukuri iyi mikorere rero iri flow flow yani koko iri flow iri yo itari rizibo iri mu rujijo yes nizike diza ni cyabaye ni kihere diza ni bingi ubwo no kuvuga ngo hari umuryango ufunguye w'amategeko nta tegeko Rayon Sports yishe namba kwifuza ko ibyo bagejejweho byanditswe na Rwanda Premier League ari byo bikurikizwa yego abyumvikane nta kwiriza kuri mo Rayon Sports yaba ifite ubukene bwa yari ishaka gukemura n'ibiki byari byo byose ntabwirizwa yishe nta muryango numwe ufungiye APR wo kutagaragaza ko itishimiye kuba yakina kabisa urabyumva nta muryango numwe abo bombi babiri mubanze mubumve mu bakure muri ibyo bintu cy'abantu bayishinja ruvuga ati gigiye cyose iyo minsi yose kandi kandi nakubwiye ko babanje kubigira nyine ni rega umva byabaye nyine bigenera kwiyo barwa bigenera kwiyo barwa muri reglement d'ordre d'interieur supposo Rwanda Premier League yabifite no muri contrat which I doubt
eske hari amabwiriza avuga ngo mu giye karandiriye wayakugezeho imisi yo gukomplininga ningahe inyura hehe ibyo birahari njya nitwibajije nga niba bihari oh ibyo birahari nta murunga w'amategeko uhari bihari se hari imisi narengo yo gukomplininga apeli bayarakoze ukwezi kose therefore urumva iyo mpamvu nyine izo namba zose rwo muvuga urumva ngo napere mugira yandikire iri mukuri iri mukuri n'iri mukuri dusoza tuvaho ngaho urumva umunyarwanda wabatwumva uyu munsi uko byamera ko ariko kose iri hurizo ni ritate rirakemurwa na APR na Rayon Sports bicaranye abandi bose baza kugira ndikuwa gatano gahonda koresha ngamategeko n'ibiki byari byo byose nta nama official ya bot ubwabo nibicana hagati yabo bakumvika ariko mbere kwicarana bazareyo c'est trop tard mbere kwicarana bazareyo bazareyo Rwanda Premier League mwaraduteranye niba nta somo yizemo yaraduteranyije kuri gahunda yarabagonganije mwaratugonganishije jado kwicarana bona byoroshye none akigo hagati yabo hagati yabo bari kumwe muri board akabukira ko bari n'abari kumwe muri board akabukira ko bose bari kumwe muri board iyo nta shidirimo kwicarana hagati yabo oya police bari kumwe muri board erega ya Premier League urashaka gukina nta shaka gukina oya bari reka nkubwire kwicarana no Desire kwicarana no kubona umwanzuro ni ibintu bitandukanye kwicarana ni bisanzwe nashatse kuvuga bazohuriza hamwe bataronse umuhuza bande none se umuhuza no bazabaza mu maso kandi waraduho waratugonga ari muri body bose umuhuza umuhuza niwe banza bakareba mu maso waradugonganishije mbere yuko bahura bazabanza bareba umuhuza uyu muhuza waratugonganishije banza ubyemeye kugonganisha no kama saa dufashe cyane mpeje kuraba amakarandiri yahari umuhuza azoba amavuhi umuhuza kanda mafuba shakuba muhuza uyu munsi oya uyu munsi bashaka uyu munsi uyu munsi ubundi abenshi bavuga ati umuhuza w'ibi bintu birashobora no kugira no kwa gatano iyo nabitaje amavubi uyu munsi tombora irarari menye aho bizagana ariko ndara bakarandiriye cyane karandiriye imereye cyane abageze turebe ko tombora iryaza uyajyana muri ibi oya nibiza kubira kwa amavubi nabanza hanze amavubi na cyane iyo ni ndi aspe ariko muhuza ngo ukora Rwanda Premier League uri boss wawo Mwuni liku kakakwe kwa bimere Mukana gatoya ni sasaba turaza turebe Ise ichavu ya muna ama I Manchester ya bere Murusisiro Hari irondre vya tanziki